muzi gukanura nta kindi kintu muzi gukora. Uziko mwe muri kumesha akazi batigeze bampemba. Woziteze. Ko kanono gatenga gashwiri. Niko kagira ubugambo. Wowe niyo mpamvu utanabyibuka. Ukuntu kameze nako kwirirwa kareba gusa. Wari wowe ujye ucunganwa n'amagambo uvuga, cunga sana. Hari igihe uzabyuka wowe wisange twagutogosheje twanakuriye. Wabona abantu bangana gutya nkamwe, umuntu yicaye hanga arimo arabakoresha amahomo akankaho mutiga. Uhemberwa iki? Uhemberwa iki? Je mpemberwa kubarera apana kubigisha. Turarema no kutwigisha nyine. Yakoze umuntu we murawugira. Ema mukura kuri base. Ema mukura. Wese uri kuvugisha iki? Mumbarisi. Kwadutuka wadukoresheje mu mwaka ukagabanya umuntu. Cyangwa kavuga kakazi kakunanye. Tugasohoka igipangu singikiriro kukirebe. Sha minerval mwebwe zirashya. Kamabwiza ukuri mwemeye. Ariyo wishyura dukoresha mu mwaka ukagabanya umuntu. Haryaga mu kangahe? Mu hagati. Wowe? Mu gatanu. Wowe? Mu wa mbere. None ukugira amagambo ni nawo biga mu mwaka mutoya. Kozi kuri ikigoryi mu wa mbere mukuru ariko. Byose ni mu wa mbere. Aha. Hanyuma wowe ufite ho mu wakayiki? Imiba. Wowe? Kinyarwanda. Wowe? English. Hawe urukumbwa ngo ufite ho mu wakayimi. Rimwe guteranya rimwe ni kangahe? Kabiri. Wakoze nibindi gutyo. Nimba teko babiduhaye. Baguhaye ibiki? Square. Square? Kindi urwane nayo nyine. Igira amaguru? Kagira ubugambo. Wa arije nzakudiha wowe kwanza. Naje nzakurukanisha wewe. Kagira ubugambo gusa. Aho ubwenge buke mu bukureyo. Wowe ugama kanga yaryo. Wa gatanu. Wowe ufite ho mu wakayiki? Ikinyarwanda. N'undi nimve kuna abantu twanako. Ubusuru bimiturimo turavuga ubu narwo ukeneye gukora ho mu wakayarwo. Nayikora se. Sundi wowe watashye wanyu. Kandi ahanganda ari mu rugo. Iki kikubwira ko nari wanyu. We baragutoye we mu ngarane. Uri mu ndisi. Banura wari uhari se. Mu ndisi wowe ahubwo turaza guhamagara koperative yo gutugize gutwara. We nagufuka anga. Bizi gute se? Samugano waturutse. Yego. Aho naturutse se biramareba. Bitatureba waje mu rugo rwacu. Rero tugomba rugo rw'iwanyu ariko urugo rw'iwanyu ni rugo rwacu. We nande? We nande? Njyewe. Mwakoze cyane. Icyo kicyo cyari ikizami cyo mwacyuzuza. Muzi kugira amagambo no kurwa mushwana anga. Wowe ubundi uwo munwa mukura kuri kuri baso, kuri nyoko. Ariko n'umukozi uturera nawe agira umuntu wasanga rero twawukuye. Harya ngo ufite ikihe kizami? Kihe kizami cyangwa homework? Nako homework. English. Hi. Hello. How are you? I'm fine. Ibindi se wagiye kubikora. Nase ko turi kuvugana njye nakubwiye homework baduhaye. Ufite homework y'iki? Ushyira muri interrogative form. Interrogative. Wabishyizemo? Kandi nabyo nzi. No tujya kubinkoresha ariko mbizi. Ibintu utazi urumva ari njye wobizi. Ngomba kubizi nyine kuko warabyigiye. Interrogative harya niki? Ni gihe habaye iki? Ari njye nawe ninde mwarimu wacu? Ari njye nawe ninde wiga mu wa mbere? Noneho ntabwo wabyigiye. Je nize kubarira apana kubigisha. Byose warabyigiye. Ubundi wowe swavuze ko wabyigiye cyangwa aje utuburira mama ngo warize kazo utarize uri nkadagera gito. Harya mbi Kinyarwanda cyawe ni ibiki? Ni shaka itegeko ry'igenamajwi. Urumva ukuntu babyeyi babyaye nanagowe. Ubu nzajya menya ngo mwariye, menye ngo mwakarabye, menye ngo mwasinziriye, menye ngo Wiki? Wemberwe. Kandi kamubwe wacana we. Warije nzagushoreza. Ko kareshya nka tije kuto. Kagira iti. Zancholejo. Yakizi igishyundu naho mukira reka avuge no mu gihe. Ariko aje uzavuga dore uyu mukobwa batuzaniye n'u Rwandiko shumi. Mva nkubwire wacana we. Mukanya umbwire ngo utizi piki. We barongera baguhandura icyo gitwe cyawe numva utumva. Harya rato homework yawe ni ivava ngo mite nanasoza nigendera. Itegeko ry'igenamajwi. Itegeko ry'igenamajwi. Iryo ugenda uribaze mama wawe. Wumve nawe nimba arize. Kandi wewe warize kandi bakaba banaguhemba. Ayo baguhemba se uyakoreshe. Harya ngo square root iyi. Square root ya rectangle. Ntabwo yize. Ntayuzi. Hapo niki cyane ni gute cyo kitazi square root ya rectangle. Ngutu utayize. Ngaruka nsanga namwe ibyanyu mwana. Yesu giye. Reka manze gukira cyo cyane nicyo cyambare kidero kirahanga. Wihende cyane mwana shoboye. Cyane kitumva gwe cyangwa Kuko ngo mama yazanye umukozi yaratoraguye gusa. Yatoraguye umukozi muri mo ndisazana ngo no umukozi nawe. Kutundi twumvikana. Wowe waturumbutse. Wese uri kubimbwira uri nkanda. Cyane kitumva umva we nakubwiye ngo uragaruka ari uko wamenye iki. Wari uko wamenye iki? Rectangle. Subiza ama cyane. Rectangle. Wamenye iki?
rectangle. square root ya rectangle wayimenye ndagutamo hepfo wayimenye umamagara nje gukura aho ngaho Reka kikunsekera njye urabona ndi kugusekera rero ko ndi nkande hano ndi imfura muri uru rugo ugomba kugenda ku mategeko yanjye urabyumva amategeko yawe yanjye nyine ubundi wateye turumbutse mama wawe barakwadobutse ntago bakubyaye ibyo bimenye aha homoka mwayimenye mwabimenye twabimenye hakubundi muruzi ubundi mugungu mwebwe gasuzuguro ugeze nawe kuzaza udukubita ibitabo none se urumva ubwonko baratekereza banabukubite ariko undi iki cyane bagituraguye aho kudukoresha ni ukutudiha amagambo nashira wadukoresheje ibyo dukoresha mama shadere ko nigenje none byanjye bindangiriye umva rero nkubwire wa muhungu we ndabona akazi kakuzanye hano wakananiwe kumabuja ntabwo kazi kananiye ngo wagakoze ku buryo nasanze umwana wanjye wamumanitse hariya ku gipangu ngaho bakubitanye amashoka ngaho kumumanika ngaho kumuzirika ngaho sinzi ngo byagenze bite ntago nge nagushobora igende abuje ariko ntago uriya mwana sinzi ntago njyewe ntago nigeze mumanika yimanitse ntago yimanitse ariko yambwiye ngo ngarashaka ko byibura ntaba mushyize hariya akaba ari kureba ukuntu kino kirere kimeze mu gihe yaramaze kwiga kubera ko tumaze gukoraho umwaka yashakaga kumushyira hariya ngo arebe uko ikirere kimeze nuko wenda ntabisobanura ngo ubyumve ni ukuvuga ngo yari imaze kumukoreshaho umwaka kumara kumukoreshaho umwaka arambwira ati ndarushye byibura nereka ahantu ndi buze kubona akayaga nitegereza n'umujyi wose muri urwo rwego wari ubonye namuteretse ari hejuru ariko nta wundi mutima mubi ariko se ntabwo ndi kubyumva fata ibyawe ugende iminsi 2 umaza si iminsi 2 sinabona uko nyiguhembera cyo koze icyo ndi bukore ndaguhita icyo usubira iwanyu nyakariro nimba ari he nimba ari rwabishingwe simbizi sibyo ngerega ntabwo ndi umwana mubi wenda satani yagiye umwana mubi ntabwo ndi umwana mubi ibintu byose wari ubikora ngo uri umwana mubi ahubwo ukubiye hano ubwo uri umwana mubi gusa uri perezida w'abana babi basi wenda sinakubuza kunyirukana ariko ukora impanuka nka satani kuri wenda wambabarira iryana ariko nzahora muri mbabarira izo mbabazi zawe ntabwo imbabazi zishira imbabazi zararangiye nta zindi mbabazi nkigufiteho wowe basi mabusha wenda sinajya kugusaba ngo mbabarire ariko ukoreye Imana pe wamfasha iri basi rimwe ryonyine rimwe gusa nubona umwana wawe yongeye kugira ikibazo cyaricyo cyose ako mukunda gufashwa siko n'Imana ifasha uwifashije simabusha nese kuko nabaye umwana mubi uri umwana mubi nakubwiye ngo uri perezida w'abana babi wamanikiye umwana ejo bundi wari wamubambye ejo bundi bamukubise ipiki nimba ari wasanga ari nawe wayimukubise nabibwirwa n'iki katari wowe ako ushaka babitekerezo mabusha basi rya none gusa nta rya none ntabyo kukubabarira birimo nyakariro bese mabusha kwenda hano wari ufite umukozi wenda yarabariraga ari babiri wikaka ko ubungu hari abana 3 jewe niba wambabarira basi wenda niba ubona no kurera abana binaniye nubwo ngiye nabyigiye wandika wenda basi nkajya gukora ya mirimo yo mu gikoni kubera ko hari n'abamukozi n'undi rusanzwe barira wenda tukagurana ariko ntunyirukane pe uzukuri ya mukozi yareraga abana gateka gafura gakoropa akoza ibyombo kandi singire umwana numwe nsanga ufite ikibazo betse gato Allo wahabonye ndaje iminota 5 ndaba nkugezeho we Kembo kame mabusha vayo hano ugiye guhinduranya akazi n'uyu muhungu akazi wakoraga n'ugiye kujya ugakora turumvikana nta bya none se mabuja nuko mvuze umuntu wumva adashoboye akazi muhaye agende mabuja akaje mabuto inzibeshye n'icyo biryo byashirira igiye kujya uteka ufuru ukorope woza ibyombi ibintu byose yego mabuja reka nzubwire ukuntu usigaye ngwambanira nawe wa Kigogo nimba ibyiwawe bikunaniye ugira ngo n'ibyo abandi bibapfana
ese nigeze nkugambanira nese ubampinduriye akazi kuko habaye iki ibi byose si wowe ako ngenda arengana nabusha nawe ako ubundi wowe ko ari ukuntu ajya ngo umuntu ngo yazanye imiti wakuye iwanyu ni nyabaki ku buryo ukubitisha umwana ipiki mu mutwe undi wasanga umugabo mabuje akamufata umugabo mwicaye hejuru barangiza bakaguhindura n'akazi ko kugira ngo bakwirukane ariko ngiye narakubwiye ngo ndagukunda pe kandi ndagukunda cyane utanavuga nti mwana wa mama urabona twese twaturitse mu cyaro tuje gupagasa muri Kigali ntabwo ngiye nakugambanira kandi wumve kugira ngo urabizi iminsi tubanyangana ugatari myinshi uretse manze mbigusobanurira ibyumve ngiye rwose urabona ukuntu umwana w'Imana yitangiye abantu ngiye ntanakwitangira kugira ngo mvuge ukuntu ngiye nawe tubanye neza muri rugo mabuje uko ngiye yaravuze ati ha kugira ngo byibura basi ngiye mwirukane mvunisha uriya umusore ngo usigaye ahangaha nkamubwira nti wamfashije umushahara wanjye ukabuhereza uriya musore ko ngiye nanamukunda mwiyumvamo ari umwana mwiza ko akazi kose gakorana umutima byibura ngewe kire nemere njye gukuburana inkuru pe wikivuna Yego director Moise. Ewe ntago twumvikanaga mu nzi wanjye hari ikibazo cya network muri no minsi ariko numvaga urimo uravuga ibintu bya projet bimeze bite? Oya nta kazi mfite muri no minsi ariko ndakabonaho mu kwezi gutaha. Ihagaze ite? Aya amafaranga ni make. Do director. Yo bimeze bite? Ndiga. Namakuru. Muraho. Okay, buretse gatoya ndaje nkuvugisha. Oya ni ibyunguka ntibaguhende kandi. 5,000 y'idolari kuva kuri 5 kujya munsi ntago biri bukunde. Bise urwego ndiho wapi. Ntago nakoresha 2,000 ni uziki 2,000 bikoresha mu matike gusa. Umuce niba ari inyarwanda yoroshye ni 5 cyangwa 6 ariko niza amamarokasi yahenze turazamura tugere nko mu 9,000 cyangwa 11. Sawa turavugana mu kanya reka nzi. Uravugisha ukuri ibyo bintu byose uri kugenda umbwira nibyo wabwiye mabuje mabuje namubwiye kugira ngo wumve ukuntu ugiye nkunda Kimba uriya muhungu ni inyangamugayo je ntabwo njya nshwana nawe je nta n'ikintu kimwe nakuvugaho nabi kuko ngiye yarangamba ndimo ndagutaga gushimagiza iri kuvuga ngo uri umwana w'Imana anga kuvuga ngo bano bana bari iyo uyitana hari babarembye kuvuga ngo ngiye hari nubwo bana naho kazi urimo urakungura sinabura n'umugabo w'inkunguzi ariko urimo urakungura ibaza urukundo wowe wankunze urukundo rwo kujya kuvuga ongera nk'urw'umwana w'Imana yakunze bari urimbwa urumva ndikubwira nubwo ruje gutaha buze gatoya urimbwa uri baba nitwa tuba mu cyaro bimisega ni gute ako umuntu wagukunze mwisimbwa ubwo ni rwa rukundo rwa Yuda yakundaga Yesu agukembureka mu bwiza kuri ngiye nakumusha njya kugira ngo ngiye gukunde je nagenda nkajya muri Nyabarongo nkamubize bashaka kukananice je nago nagukunda mwana nisumva mabuje atanyishe akwica mabuje ni unyicishije ako kuki umwana navuze ko nani kintu maze muri urwo nose urumva utagiye kundoga none bujye guteka wowe kandi je nakuvugi cyakoze ibiryo byawe byose cyo buca rubizi ko nashize usumu yapanye ujye urya wicunga gukora igende numve ko nanjye barwana nabareraga so wanyibwishwa ngusangira nabo ndaje nkwereke none nzajya mbanza prense ku isahana banza bi testing none umunsi yaguye agapfa bazabibaza wowe wakigoryo icyangombwa se kurara muri kakazi ko hanze umva nzajya ngusasira imisumari hari iconzi cyo nibicupa by'amahwana ko ibicupa by'amahwana fata amacupa nyamene nyasase hari no sasa nandi kugira ngo urumumve ibintu muravuga wega ukobwa kavaye muri puperi niwe washize imyenda yawe hari mu cyumba cyane Ingiye hashize nyine kubera icyo wayihashize nta cyumba cyawe ugira mama nuko yavuze ko tuzajya turarana nje nawe ngendana nawe unsiga indazo muri puperi ntago mbikeneye hari ufite icyumba cyawe ugomba kujyaza ukiraramo mu gihe batakimaye batakigo iyi nzu ni ntoya ariko ntukadusebye umunsi umuje urabona urugo rwarabuze icyumba ubundi papa wawe ninde wese papa wawe ninde ibyo ntibikureba papa wanjye ntakureba rero nanjye umenye ko yashakanye na mama wanjye ariko we ntabwo bashakanye witonde ntuzamureho umuntu Umeze neza diga. Cyane fresh nabi. Cya kamera se? Umva nabireka ngakora icyo wamuha. Ese kubutambya ngo ngurangira akazi. Aha nanjye nkuzaniye akazi hano wa mugabo. Nari nabibonye ko uyu mudamu nshaka. Iyi ni wawe ndakubwira gushaka gukina filme kandi wambwiye ko ufite projet. Aho reka ngende gake. N'uyu nguyu. Uyu nguyu kabisa ubu nawe wamenyana n'uyu ni wa mu director nakubwiraga. Hanyuma mubikurikirane uzonde. Bikurikirana. Ujya musobanurire mubwire mu Kinyarwanda yumva kuko uje muri no projet cyangwa muri gahunda ya filime
hari igihe ukoresha tekinike tujya dukoresha kuri seti ugasanga agize ubwoba kubera ko atari kubyumva neza. ariko se sinakubwiye nyine uko washaka ibintu Ashaka ibintu cyangwa ashaka kumenya gukina. ariko Stone wikiraya ntabwo ari byo ndi kuvuga we nyine uburyo ashaka gukinamo nakubwiye uburyo nyine bashaka kubikora kubera ko nyine amaze iminsi ngaca ku bandi bantu ndagiye kukibyibuka ndavuga Stone ni inshuti yanjye kandi akora ibintu neza niko kumukuzanira ubu ngubu yari yambwiye ko afite time ndaguhamagara ndakubwira. Mbega uramuzanye ngo mufashe cyane rwose. Amakuru yanyu amakuru ni meza. ndumva ari sawa, ntabwo Edgar rwose yama umuntu asa nk'unyoheje biragenda yakuyobya nanjye impano ndayifite. ufite impano buriya rero reka nkubwize ukuri ariko mbere yuko nkubwize ukuri Edgar we waba ugiye nkavugana n'umunyeshuri ubu ni umunyeshuri reka okay ntacyo noneho ibindi turaza kubimbwiye amahoro cyane. sawa Edgar turasubira kandi urakoze. mbo urakomeye ariko Ndakomeye cyane. kundeba ukuri yongeye muranishimye nawe se nuko Nanjye nta kibazo. so wambwiye ko ufite impano. Ufite iyihe mpano? Yo kuririmba, kurapa, guhogoza, yo gukina filime. gukina sesa ibyo ndabikunze. ahubwo se urumva washobora kaye Karore? Njye rero iyo wampa iyo ari yo yose nayikina. mbo ubundi icyo gisubizo ni iyo umuntu akimpaye tuba turi bujyane. ngiye gutangira nyo gushumuriza bari abana umwe ku wundi n'uwo mwana wa gatatu nawe nabona none waje reka njye nkubwire ugenge wowe sureba kuruma busha ngiye bana namugutangije akanga kukwirukana icyo nkubwira cyo ngiye bana atana kwirukana ngiye nzashaka ukuntu ibyo aribyo byose ndagenda mfate n'amabuye ya radio nyasiki urumva mite mfata n'imiyenzi ngivanga ngika karubamba nshiramo na kaombo ninangiza ngene ngura n'isabana ya tembe niteke mu cyane nuramuka doro nubona utamiza ibifuro kabiri ugahita ugenda bakagushyingura uzangaye eka kaba kibonye hanga kakagira ngo wari ukajona hanga uri gukuba amasafari kugira ngo waribonye ngo niki urumva ubwo mufite bwose sha ome bwose mfite aho umuntu akubwira ngo yakuvugiye ntabwo ushaka kubyumva wowe urumva ukuntu ushaka kunyika cyo nzafata nibati ry'ahantu rara ngende nifate njya kurishesha mwese umva rivemo inzembe ntoya nzitogose mu bugari dore kubukunda icyo nzi cyuzari gisombe irimo inzembe z'ubugari nasiku numva uri kunyica nawe wowe byonyine bibaza amagambo nyicishije n'ataraza n'urupfu ruzima uwo umuntu arakubwira ngo mane yarakuvugira aranagukunda warangiza rego ugafata urukundo rwe rwose aho ukarushyiraho super deep warangiza ugahita ugenda ukarukuta wagiye ucinkuriza uzi ko ku mutima wawe wagira ngo hari igishyogoro none nawe ibaza amagambo yose ubuvuzi ngira ikirepe angano ngira ibisogoro hanga iconze cyo wowe muri runo rugo mugenge nyine ma hanga wowe uzakomeza uhangayika wowe waturutse mu karere kabi ugomba no kubaho nabi cyane cyazanye agasuzuguro kangana utyo ubundi bagutoraguye wese bagukuye njye ntabwo bantoraguye barambyaye kandi we papa ntabwo yashakanye na mama rero gabanyiga turabyumva wari uhari se bashakana ahubwo ari imari n'amafoto y'ubwo se nabonye warayabonye ariko nanjye nabyo nzi aya ubundi we bagutoraguye wamfashije ukagenda iki gipangu ukatureka njye n'akariya kana tukagoma turi babiri muri uru rugo ntabwo ngiye hano ngo ariko ni kwa mama ubibwiwe n'iki ko yavuze ko yagukuye muri Aruferina Aruferina ko atakubyaye ubundi ko mudasa wasanga uri no kumubeshyira mugani wa mama nka papa papa we nyine agenda kubana na papa wawe bose kandi papa yarashakanye na mama ntabwo bashakanye witonde mama yashakanye na papa wanjye gusa naho umugabo bigeze bashakana uyoka kuzamura igenda ubane na papa wawe Musa sanga mama wanjye waje kandi no mu kirasanga waje kumwigire kangura umwana we kandi n'icyo mupfa ni umukire nyine nimba se papa atari umukene ko utagumye ukaza kwa mama nuko nashakaga mama papa asa n'undi mugore ageze ashaka cyangwa ugashaka undi mugore ubwira kubere mama utaje hano muri uru rugo nuko papa rero bambwiye ngo uyu nguyu niwe mama si mwifuriza ndumva n'undi ndapfuye sindaye reka nsezera akazi rugikunda muhamagara mabujabu mubwire ngo nanjye nataje ahubwo bose babana barimo bararwana aha ndekura nyine nawe ndekura mvugo nyifite ubundi arikuye umva rero agakobwa we ndabona wagize ubushinzi bwinshi bwagusagutse utakomeza kunsakuriza ngo bwansagutse bwagusagutse nyine ndega agasuzuguro wabumvishe Chiza nuko ngenge kujya koza ibyombo nkana kuba amasafuriye none imbyiro zirambonye ngaho agenda ukize bari abana barabajanja wite none uko bahuera nuko ko haraba nje gukiza nurangiza undoge nawo ngiye nanje no tureye ngo ntari ngubu waranakize kuko ajya kumbwira se ngo ugende turutse mu cyaro mbayeho nabigendo bakize ujya kurya muri amashuri wize nayo ngayo amashuri je nize kurera abana undajya gusya ngo amabati nyagusya warusyo we
umva okay reka nkwereke biraba kimwe kimwe ugenge cyangwa utava amahanga ariko icyo gupfa ibintu byo gupfa byo nta sezerano mfitanye n'urupfu reka manza nongeye mbikubwire umva reka akabi nawe ukajya none ukeka ko ninjye ntari akabi nyine wowe urakabi reka turizajya ariko niwe utahajya do jewe nararahiye nzagenda mfate na vimu nzafata na stro wanjye nyisike bajye gukiza abandi abantu nubateranyije turi kumwe mutari kumwe se ntabwo wowe wabiteye ibi byose umuntu utaraza nimbayeho neza ni ujye kuzangura muri runo wande here mureba none izanzemere nakubwiye nje nongeye irindi batirimo nuba ni utarana ryo menye icyo baye wowe urumurozi wenda ndajya urumurozi ngo ndavugana n'umumasayi iconzi iwanyu muracuragura kigoryi hari abantu bo muri South Africa none urumva bitwa ngo nababantu umva bakubitisha umuntu inkuba ikazana nicyo bita igiceri kivanze ni ujenge naye ndajya muri Zambia wakicucu ni umutego mu ushobora kurucira mu kasoro ugatwara nyoko icyo nakubwira cyo nuko ngiye ubu ngubu cyo nanagusobanurira nta nubwo ari gukubitisha inkuba y'inyarwanda ndagukubitisha guturuka muri KwaZulu Natal South Africa inkuba yitwa Nelson Mandela intwari ya Afrika none yo ni intwari mu nkuba yewe uko ndeba uko nguko ndebe niyambaye akabutura hano ndi iwanjye oya nta kibazo ubundi iyo bambwira ko uri buzungu mba nkizemo ya myenda bayita rukanga abageni iyo umuntu aje rwose mba nambaye nka director nyigoroje na mbese ko ntari umugeni oya rukanga abageni mba nkizemo n'abasanzwe bose okay kireka mva ngo rukanga mugeni ariko bageni abarimo nabo so urambona rero ubuze numva maze imyaka 15 muri sinema nyarwanda ufite experience yo yarenze y'indege ubu n'icyogajo nagitwara ariko muri filime so ibyo nibyo nkubwiye kugira ngo nyine unyizere wumve ko ndi umuntu ufatika Netflix ejo bundi barampamagaye ndabakupa kubera ko nari mfite akazi kenshi ariko urumva ko ndahuze pe ariko nkawe naguha umwanya kuko uri umuntu w'ingenzi icyo nagufasha rero kugira ngo nkugeze kuri platform zikomeye ntabwo twabiganira duhagaze sibyo nta nuko twabiganira nonaha ahubwo ngewe bitewe n'akazi mfite mu kanya kihutirwa ntabwo nabona umwanya wo kugira ngo dupange nanagusobanurire neza ubwo wowe reka da ni kera se ejo nzirirwa mu rugo iwanjye ni hano ejo waza tugakora casting nge nawe nta wundi muntu muzanye ariko unsanze mu rugo utagera kunduka ngo agasuzuguro kandenze mbari n'ubushinzi iki ni cyahehe cyo gutero kafiga mu rwate n'umurwa hehe ngo ni umwana mushyashya mama Kuki? ngo wowe n'umwana mushyashya mama ni bamutoraguye simbizi ese uvuze umwana wo kumutinya mutinyi undi se ko ukora mu gikoni uje gukora iki hano ako mukobwa ko mbona amagambo yakuruse nyine banza usubize ko ukora mu gikoni wageze hano ahangaha ni njyewe urumva iyo sadahari ninjye bitaho nkaso nyine aka kanya mu ndebe mu mbonemo nkaso ntabwo tuvugana witondeka kumubwira amabwiriza muri uru rugo uyize se umwana ntabwo ari umwana wa bamutoraguye no mama ngo yareze nimba ngo yaramukwe muri arufiri na simbizi umva tsuki sibyo uje woroshya ibibazo woroshya umutwe uri ko gukaza ibintu by'umutsi urumva uyu mwana uramudasa reba itama ngo turasa ahubwo se dusande kurana ubundi wo gukora mu gikoni ugeze hano ubu none tuvugana byahindutse ute wa mukozi wundi ni uje kubatekera ubu nge none usasa naje nk'umukozi ugiye kuzajya twitaho nasi ibyo mu gikoni byakunaniye umva rata nkubwire wowe urara ntabwo ujye wumva ngewe mbona nakubwiraga ninjye nkaso nubwo uyu ngo atabyemera ariko ni ngewe umeze nka so none ahangaho ndise wiwe urebye neza nawe yibwije ukuri urumva ikibazo afite ubundi wowe wakabaye mukubise nk'ikintu uwo muri uruje muri inzu nawe agasuzuguro Nese yo filimi yawe igiye gukinwa nje nawe turi babiri. Ni ukuvuga ngo rore wowe nkufitiye kugira ngo mbone niba uyifitingamo neza. Bizasaba nge nawe ko mwikorera casting. Kandi none ngewe ikintu mba nshaka kureba ko buri gice cya buri muntu cyose gikora. Niba nkubwiye ngo uzamura ugutwi fresh ese kurazamuka. Niba nkubwiye ngo zamura ijisho
rirazamuka kandi rinaveyo haze ijisho ry'ibyishimo n'iry'agahinda. Ibyo nibyo mba nshaka. Noneho hari n'ibindi bice mba nshaka gutesitinga asa nk'aho ukuntu ariko biri private. Bivuga iki rero? Ejo waza ukansanga iwanjye saa saba. nta kuntu se twakorera naza ahandi hantu hatari iwawe ngiye ngo nzazi iwawe ngo turi babiri. Oya ahandi hantu ese tuzakina filime y'abantu babiri gusa? umva kandi nicyo kibazo natangiye mbwira wa muhungu wagiye. Ni ukuvuga ngo umuntu utazi tekinike zo muri sinema ntabwo abimenye iyo mubwiye tekinike nk'iyo ngiyo. Ampo rero nubwo mudashaka kubyumva ariko nijye n'ubu ugiye kuzacyo bita niyo ugiye kongera nk'abarera. Mama wanyu tuvugana akanya bamaye ngo nongere mbiteho kandi murabizi imbere twabanaga neza tsuki sibyo pre twabanaga neza ahubwo ngiye nimo ndibaza ngo harabura iki kugira ngo namwe twumvikane tubumwe twunga ubumwe umugire ngo nge ndashaka iki nanjye ndashaka iki nanjye ndashaka iki kuduha ubwisanzure nye ase ubwisanzure mwaburiye muzambaza ibindi bintu byose kubyo ubwisanzure byo ntabwo mwabibona ahubwo mbwira wowe urashaka iki nona nge ndashaka gusura inshuti zanjye zose menye uko zimeze urashaka kuzisura guhayaga gucya sha ubundi niwe mukozi twari twarabuze reka kiri utararenga aho ngaho wibagirwe ya saa 12 kuko mama ataha kare ndabizi nyera gasasi cyangwa kujya gukubona ko utataza gutinda wowe mama wawe ntatashye. Rero sasa ryo we bakwita Giselle. Prince warabizi uburyo twe tubana. Nawe urambwira ikintu ushaka tugikora kireka ariko tubana amahoro ahinde. Sibyo? Urashaka iki rero sasa? Ndashaka kujya gusura inshuti zanjye twa dufitanye na gahunda. Akuse mwese mufite ikibazo kimwe. Uragiye gusura inshuti nawe uje gusura inshuti. Nagusize so mu karuri. Nako ntagusize papa wawe. Nawe kama waje. Okay ko nawe tudatinze. Ubu rugira amategeko saa 12 kibikana ko uye ni muguru no mama wawe atahakare yuko amashaka yuke ubu yana ari gutinda. Rero sasa rero mwana muto wowe ukeneye iki kandi wowe urabizi uri inshuti yanjye Cyo namanye kubwira iyo nkuru ko numva imvune y'umugongo ariko nawe turaje ndabigukorera wagiswendewe ariko tubane neza sha ahubwo no hitaye ngwino tujye kubiganira neza ari Ose sha Prince ugira ngo sitabi wanyakaga uretse gusoma urega icyo wanywera irahagije niko ahubwo tujye inama nk'abaryi b'imbuto usanzwe mu gatari nakanoba mama dahari ndego burere kuziko musetsa ahubwo se ubwo burere ni cya gihugu cyabizanye bita patino pantaros pantaro no kwahita yegara binyigishaga yampaye nganyimvira iryo shuri ariko nje nanakubwiye n'udushaka n'akantu kakamugi uje umbwira nkazane ariko tubane mu mahoro ariko nyine nawe uje wisubiraho wacana bitazarangira unyweye n'itabi burundu uje ubinywa bimwe byo gukina byaye n'ibya gisore nka gutya uri kuri uvuge ngo byo gukina kandi ndi seri uzuri seri nasindi ngwaye bibona nzubu naba nkwishe cyamaye kwese abayize twataramye reka nicare hasi uziko aribwo ntangiye gutekereza naguhaye itabi nyina none uri kurinywa biri seri wowe ako hamwe oya tujye tuvugira ngo dusubire ibindi pori urumva wowe uru Rwanda rw'ejo hazaza jewe ntabwo uri nkanjye wasazi ubusa urumva wowe ntukajye ukina ikintu bititaye ariko umunsi wumva ko ugiye guserera ufite ibyo kibazo kandi nakuri zimwe oya ibyo ngibyo nta kibazo ngiye cyo naguhereye itabi nagiraga ngo amahoro atahe mu rugo nabonye kigira gutya ariko nanone ubundi uri nywa gatabi ariye wirengagize ibibazo umvuyemo umuntu w'umugabo samutayimo ariko nyine oya nyine rimwe na rimwe nywa gatabi hari igihe mita nkumbura nka mama bigatuma ndira ariko ikintu kimbabaza nuko nkumbura mama nanyweye itabi gusa
naho ubundi se wazarangira ubaye nkanjye. bo icyo ndimo ndavuga mu ncamake ko nawe ntukigira umwana. kutaba umwana nukuza mu nzu iwawe turi babiri. Oya wowe uzazi iwanjye mukoreshe casting noneho hari imigabane macaka kureba niba ishobora kumvikana n'isi yacu ya sinema ndimo ndavuga. Yihe migabane? Kwese madam. Ubu urabona nagufata nkakujyana mu kazi kazajya kaguha miliyoni ku kwezi. Nta kintu koko. Ibintu bya filimi ndabona ngiye kubiva. Ujya wibivamo. Abantu bose ngo ngaho ngo twajya muri kwe nawe ngo muri sari wawe tari byarangira tugeze no mu cyumba. Abona nyuzeho bose. Kandi nuko baba bambwira. Oya madam wigira ubwoba. Nge casting yanjye yambe ihera mu cyumba iwanjye. Kubera ko umuntu utinyutse icyumba cyanjye bivuga ngo icy'abandi noneho abakigendamo yiruka. Ubwo mu cyumba cyawe umaze kwinjizamo nk'abantu bangahe bashaka gukina? Abakobwa bose bafite impano b'inzobe baci wanjye. Yewe abantu benshi bameze nkawe twarahuye. Nanjye nzashakira ahandi aho njya gukina. Nawe uzashakire ahandi abo winjiza mu byumba. Ubu witesheje amahirwe. Amahirwe bwoko ki? Jyana izo filimi zawe. Nundi se mama we. Nundi uriya mpungu yanyobeje. Umuntu utagira amenyo nkawe ubundi wakinisha izihe filimi? Bo mada. Cyangwa se ako kantu ushyizemo. Gabanya no kunyita madamu ko sindi madamu wawe. Umukobwa. Waha ntiyahahira iwawe. Ntago ncuruza ariko jya ku isoko. Ndahigende. Ndagenda nyine. Ndagenda kandi cyane. Cyane. Izo filimi zawe zigumana. We ntago harenga bijana baribye mu mabati yanjye. Kareba ibaye. Ibirori bije. Kazanye byose kazanye. Urakanya sindangiza. Akisibaho. Icyo nakubwiraga cyo. Ndagira ngo nkwigishe isomo kugira ngo nkunde mbane namwe neza. Gishiki cyawe nikijya kikumenyera. Ujye ukubita nk'igiki ngo pya. Ibivunguru bikuruguture neza ku buryo nzajya mpinguka bavuga ati Urumogi? Urumogi kubita ingegera. Itabi bimbura byo kuvanga ibintu byo kugira iki kandi ujye uzavemo umuntu w'umugabo ushaka. Wavuze ko inkuru ikuvunnye umugongo kabumbwira ko nzazanywa ikimogi. Hari ibyo nibyo bivuze. Kanongere nicare hejuru ku gasima. Niko je nakubwiraga ngo mu gihe wanyweye itabi bakazana ibintu by'ibibazo ariko utagiye usinkugishe kunywa itabi utazajya kunteranya nawe urumva singutumye hano ntabwo ngera ngo utumye kunywa itabi. Mu bintu byose nkwigishije ndashaka ubumwe. Nese ibi ni ibyakoze. Ni mikino. Ntabwo ari wanyatse itabi. Ariko nawe uje. Ariko wabikoze. Nawe uje ushyiramo ubwenge sibyo. Ngiye cyo nakwigishaga nagiraga ngo tubane mu mahoro ariko ya mahoro arambye. Kararyoshye same. Guki? Kuva ryari itabi baragufashe reka. Niko wa muzimu. Woga kubitwa n'inkuba. None mbanza yamuhaye n'urumogi. Ubari guseka iki kadatuwe yisetsa gutya. Mabijyame mayibobo. Mwe umwana itabi. Ariko rero ngiye ndarengana. Ndahamagara ubuyobozi. Ujya wumva se. Witinze kuha. Umwana wanje wamuhaye ibiki? Kure yaguhaye ibiki katwumva. Akamogi. Nukuri kwimudu. Yamuhaye n'inzoga. Nima mu Imana ujye nkubwira. None sunza. Ntabwo inguye ari wongewe. Uzi kuri kurutwana wa wundi. Ngaho nyumvira nima mu Imana. Uriya niwe wize kurira kandi akaba ari wazanye itabi mu rugo. None nge mbakoreye ibintu. Niwe narifatanye se cyangwa ni wenda isanganye. None se wazanye itabi wawe. Ni wewe. Mvira mu rugo